Umwuga w'itangazamakuru byose byatangiye hehe? Byagiye bihera kuri YouTube channel, dore ko ariho hantu benshi abantu batangiye kumumenya. Mwese muramuzi, yambutse ibishanga, yambutse imisozi, yambutse amateme y'imihanda, yavuye mu gace kamwe ajya mu kandi, yagendaga areba abana ku mihanda, yafashije abana batandukanye enye, abanyempano, abazi kubyina, abazi kuvugira inka, abazi gukora ibintu bitandukanye, abahanzi ndetse n'abakomeriyani bose. Emirene yagiye abafata, akagenda abafata, abavana ku mihanda, abantu batabazi, akabazana imbere ya kamera, abantu benshi bakabamenya. Ntabwo nagenda ndondora amazina y'abantu benshi, ariko murabazi. So nta muntu utazi uwo bita Dorcas na Festina, nta muntu utazi uwo bita Niyo Bosco, nta muntu utazi uwo bita Bakatwe, nta muntu uzi Abakene ndetse n'abandi bantu benshi n'abandi banyempano yagiye afasha Irene. Abo bose yabakoraga he? Yabakoraga ku mihanda. Irene yakundaga kugenda akoresha ibiganiro bitandukanye kuri YouTube, ari nabwo abantu benshi bagiye kugenda cyangwa se batangiye kugenda bamumenya, ndetse barushaho no kumukunda bitewe n'uburyo nawe yabaga abazanyemo ibibazo ndetse n'uburyo yafashaga impano, cyane cyane abana bakiri.